papa sava ntago ndi umujura. Ese urashaka iki wo? Waruncitse nagushaka. Wikise. Papa sava umugore wanjye nsize yarembye nsize akuka ari gake arancitse rwose. None nagira ngo umfashe mu mafaranga njye kugura mitiweli ndebe ko namujyana kwa muganga bakamuvura. Ariko ndi ushatse kumbwira ngo wishyura mitiweli kubera ko warwaye cyangwa warwaje ku isegonda rya nyuma koko. None se ko umuntu agira cyabona udufaranga agashyira muri aka andi akayagura agacupa wakagira ngo uzabona ndi wishyure none ibintu bikaba binkomeranye. Ubisamo nturibonye nako warangije kuribona. Ariko mwabantu niba ubuyobozi butumenyesheje itariki yo kwishyura mitiweli twagiye duhita twishyura koko. Ndabikangurira buri muntu uwo ari we wese cyane cyane abatuye umujyi wa Kigali kuko mwibuke amagara ntaguranwa amagana. Ubu ushobora kwishyura umusanzu wa mituweli ukoresheje telefone igendanwa ukanda akanyenyeri 909 urwego ugakurikiza amabwiriza. Ukabana kwishyurira kuri Sako ku bakozi b'Irembo na Mobi Cash aho waba uri hose mu gihugu. Ubu butumwa nubwo umujyi wa Kigali ku bufatanye n'urwego rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB.